abantu benshi bifuza kugira ngo babone abantu beza mu buzima bwabo ndetse bahure n'impura abavugisha ukuri ariko nyamara mu buzima bwabo nabo bwaba atari abanyakuri uzabanza ubunyakuri mbere yo gushakisha umunyakuri bahora bacecetse ahubwo bamenye isaha n'igihe cyo guceceka niba utaruzi ko uburakari bwawe buzaguca intege ndetse bukaba bwaca intege nke y'umwijima wawe agahinda ufite n'umujinya ufite bikaba byaca intege nke y'ibihaha byawe ndetse guhangayika kwa bikaba byaca intege igifu cyawe ubwoba bwe bikaba bwaca intege ndetse impyiko zawe stress zikaba ndetse zaca intege umutima wawe ndetse n'ubwonko bwawe ibyo bintu byazakumerera nabi ibyo ukwiye kubimenya uzagira impuhwe babantu n'ubundi badasanzwe bagira impuhwe burya bari abantu bakeneye impuhwe nyinshi kurusha cyane bandi bose mucyuzumva ubabaye ufite n'agahinda kenshi uzagenda ukina abana burya abana bavura stress ndetse wisekere kuko guseka iteka burya bihita bivura stress zose wari ufite n'agahinda ubuzima ni ikizamini gikomeye cyane cyane muri iyi si nibwo ndari mwe rero abantu bakunda gutsindwa kubera ko bari kugerageza kugira ngo bakopere abandi kandi ikizamini duhuje muri iyi si ntabwo gisa n'icyundi buri muntu abaye ubuzima butandukanye uzabimenya inshuti ntuzatekereze byinshi ku hahise ahubwo uzatekereze umwanya uri muri uyu munsi hazaza none hazagutera ubwoba tekereza umwanya muri mu munsi uyu munsi umwanya ufite uwo munsi ni uzakugirira umumaro ibindi byihorere kandi usibuke cyane ko isomo rya mbere usiga mu buzima ridasanzwe uzaryiga mu bihe bibi kandi uzaryiga mu makosa mabi cyane aho ni uziga isomo rikomeye cyane mu buzima ibyo bizirikane kandi ubimenye kuko ruzima gari tugogera uri am the future ibyo nkubwira ni ukuri kera njye nyiri umwana muto nakundaga kwemera cyane nkakunda n'abantu bize cyane ariko ubu nibwo namaze kumenya ko waba warize cyangwa utarize igishoboye kugaragaza ko uri umuntu mwiza uyu munsi ari ukuntu ugaragaza impuhwe zawe ku bandi n'imyitwarire yawe umunsi mu gifu cyawe uzumbamo inzara mu ikofi yawe nta kintu kirimo nta mafaranga arimo umunsi nibwo uziga neza isomo rya mbere ry'ubuzima ukamenya uko icyo ukwiye gukora yego wagura buri kimwe cyose n'amafaranga ariko burya hari ibintu bimwe nari mutagura cyane cyane imico imico n'imyitwarire ni ibintu utapfa kugura n'ubumuntu n'ubuntu impuhwe nicyo kintu kizakugira umuntu wa mbere mu isi muri isi turimo nitaye kwa busa kose mu maso buriya umuntu aba mwiza cyane inshuro icumi ziri kuba nyinshi kugira ngo abe mwiza iyo afite ikintu cy'impuhwe muri we iyo afite impuhwe aba mwiza kurushaho aba mwiza koko aba mwiza urupfu umunsi umwe nibwo rwigeze kubaza ubuzima urabubaza buti ese ubuzima kubera iki bagukunda cyane ubuzima bwasubije urupfu ruti ni ukubera ko njye ndi ikinyoma cyiza ukaba ndetse uri ukuri gushaririye buri kosa ni ikosa n'ukuri ni ukuri
umunsi ukuri kuzigera ndetse kuvanwa kubera ko kuri kwemerwa n'abantu bace nta n'umunsi kinyomwe kizigera gihafata izina cyane cyane ngo kubera ko cyemewe n'abantu benshi ntabwo kuba ndetse ikosa ryemewe n'abantu benshi bihinduka ukuri nta n'ubwo ukuri kuba kwemewe n'abantu bace guhinduka kinyoma numwe mugira ikibazo mugira n'ikibazo cyo guserera cyangwa mukaba mwanatongana uzabanze rebe umuntu mugiye gutongana ese umuntu akwiriye ko ntongana nawe cyangwa ibi bintu kwiye kubyibuka mu buzima bwawe ahaise ntabwo azigira gahiha hinduka be na rimwe kandi ibitekerezo by'abantu bagufiteho ntabwo ari byo bikugaragaza uwuriwe wowe Munuwe surugenda afite muri ubuzima ruratandukanye kandi ibintu iteka bihora bijya kurangira bibaye byiza ibyo zabirizirikane kandi nanone ibyo abantu bagucira imanza ibyo nta kintu bizakugiraho nani ngaruka bizakugiraho ayo naye abantu nyine kigiye tubayemo muri isi buri kigiye gikunda kugenda gake iyo utegereje kikibuta cyane iyo wacerewe igihe ukumva kitari gushira ndetse wumva uri mu gahinda bintu bikaba byagucanze cyane ndetse igihe kimara igihe kinini iyo warambiwe igihe kikaba gito iyo wishimye ibyo ukwiye kumenya mu buzima nezerwa igihe ufite ubwo buzima umukire urenze cyangwa umuntu wateye imbere mu bundi buryo buryo inyuma ye haba ari inkuru yindi babaje yaba yaraciyemo ndetse inyuma ye haba ari inkuru y'ibintu bidasanzwe byigeze bimubaho kugira ngo agire aho hantu nawe ibyo ukwiye kubimenya ibyo uri gushomisha kuko ariyo ya nkuru izabira inyuma yawe ejo bundi waraje gutera imbere kubaza nabazo umusaza w'umunyabwenge ndamubaza se nahitamo iyi kariyeri cyangwa se nahitamo iki nakora muri ubuzima kugira ngo nange nzamara igihe kinini umunyabwenge yaransubije ati we genda uba umuntu mwiza uba ikiremwamuntu cyiza ayo niyo mahirwe yongera ufite muri isi kugira ngo uzayishobore ukuri iteka kugenda kwambaye ubusa ariko ikinyuma buri munsi gihora cyambaye iyo kigenda kiba cyifubitse uzashimira abo bagukunze uzafasha abo bakeneye ubufasha bwawe ndetse uzababarira abo bakubabaje uzibagirwe n'abo bagusize hari ibintu bikwiye kwibuka mu buzima bwawe uzite ku bitekerezo byawe igihe uzaba uri wenyine kandi uzite ndetse ku magambo yawe mu gihe uzaba uri kumwe n'abantu hato utazavuga ibintu bikagukoraho cyangwa se bikangiza abandi ku mitima niba unaniwe genda uruhuke ariko ntuve ku bintu ibyo byo bimenye uzahora bwizeye buri kimwe cyose ubweretse n'icyo ubwiye buri munsi uzajya uhora ububwira ukuri ubugaburira ibyizero ndetse ukomeza ubihereza urukundo ubwonko bwawe uzabimenyera uzamenyera urwo rukundo ubwonko bumenyera icyo wabuhaye muri muri isi w'intungane twese dukora amakosa hari igihe tuvuga ibintu bidakwiriye tugakora amakosa atandukanye twese tujya tujya hasi ibintu byaducanze tukumva twacitse intege ariko nyuma tukongera tugahaguruka tukongera tugasubirana imbaraga uko nuko tubaho muri iyi si ntuzagire ikibazo ntibizagucange twese burya duhura n'izo ntege nkeya ariko ntabwo dusigaraho hasi turikosora tukongera tugagaruka mu buzima Thank you.
kumesa ugacece kugafunga umunwa wawe ukareka abantu bagatekereza kuri ikigoryi kurutwafungura umunwa wawe ukaba wabereka ukuri ndetse ukaba wanagzambya kuko ukuntu batekerezaga uzareka abantu bagutekereza ko babyifuza